Njyewe umvuze, sibyo? Ni abavuna. Nakuvuna si uwo mwanya ndawufite, izo mbaraga nafata isuka nkajya guhinga. Mvuga ariko ntunkoreho, nanjye nta ribi, sibyo? Kuko nimba ufite akazi ko kumvuga, uragahemberwa, sibyo? Nimba ari akazi kagutunze se, ndagukura ku mugati nshingiye kuki mvuga? Uzi buriya ibintu byose tujya gukora, tujya tubitekerezaho kabiri, sibyo? Niyo byagucika ukabikora, shamenya yuko endi biba umwaka umwe cyangwa 2 bizajya hanze, sibyo? Ubwo nimba wenda mfite videwo yanjye nambaye ubusa, kandi nawe mbizi neza ko uyifite, sibyo? Ni ukuri ntabwo numva ko iyo videwo uzayibika igihe kinini. Isaha ku isaha nzagusitaraho, uhita ushyira hariya, sibyo? Niyo mpamvu ngomba Turongeye turabasuhuje aho muherereye hose, impande zose z'isi, abari i Burayi, muri Afurika, muri Aziya, muri Australia, muri Amerika mwese, n'abari mu Rwanda iwacu mu rwa Gasabo, turabakiriye kuri Ibaba Studio. Hari haciyemo iminsi tutabonana and yeah. Umeze neza? Gahoro gahoro. Ibintu biracamo, bisobanuye iki gutyo? Iyi biracamo. Ibintu bimeze neza? Yego. Wari umaze iminsi urwaye, nanjye nari Kutansuye. ndwaye. Kose ko twarwariye rimwe, bimeze bite? Urabizi, ariko nari ndwaye, nameze neza, ibintu ari hatari iwana hahandi. Hanyuma nawe ngukozeho numva ngo urapfuye. Byari bimeze bite? Byari bimeze nabi, ubuzima bwanjye bwari mu kangaratete. Uragiye, ugiye ku miti yenze kukwica ya. Ngaho suhuza abantu, abakunzi bawe bari bagukumbuye. Abakunzi banjye, ni ukuri yambi yambi, nari mbakumbuye cyane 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 cyane, nari mbakumbuye, ariko nari maze iminsi nararwaye, niyo mpamvu mutambonaga, ariko nizere ko mumeze neza namwe tu. Yeah. Byari ibyo ngibyo ku bakunzi bawe. Iyo mbagezeho mbura ibyo mvuga reka. Ariko abakunzi bawe nabo ni abana babi, nta n'uwabajije, nta n'uwagiye, nta n'uwabajije ngo bimeze bite, ko mudaheruka gukora. Ya, barambajije. Bakubarije he? Kuri telefone barampamagaye, abandi baranyandikira, bangurira n'agafanta. Mana, wa muntu wanguriye agafanta, ni ukuri thank you so much, ndabyibutse. Urumva yuko Diane babashije kumugeraho, abari inyuma ya kamera, twebwe natwe abantu bari inyuma batari kuri kamera batwitaho kandi bakagerageza bigakunda. Dia, none se andi makuru y'iminsi? Turi muri Amakuru ni holiday meza. z'abana, iki, ibiruhuko. Umva, ni sawa mbese, mana, sinzi, amakuru ni meza, ariko tu biruhuko biraho. Abana baje muri vacances. Ibintu biraryoshye. Akantu k'agasaku uri kukumva. Noneho saa 12 baba babyutse. Ibaze umuntu ubyuka saa 12, nari menyereye kwibyukira saa ngahe, saa 8 z'amanywa, usanga ari hatari. Yego, Dia. Oui. Ni iki ufitiye abafana bawe muri iyi minsi, ko bari bagukumbuye koko? Babwire ngo yambi. Nabayambiriye, ni ukuri nabayambiriye. Cya Nabayambiriye. Kibizu. Amimwa akoshara Patrick, mana yanjye. Patrick ntaho hari. Se Patrick ubu ngubu ababona atantengushye. Muri iyi minsi Patrick ntaho hari, ari mu myitozo myinshi ya Gen Z. Agiye kujya mu iteramakofe se? Aya, ari mu myitozo ya Gen Z. Bamaze iminsi bakora, bari mu myitozo, nawe ntabwo wabonye ko ari kuhatwika? Yego, yaranambwiye, ariko yaranambwiye ko uyu munsi atari buboneke, ni uko mpita numva mukumbuye. Iyo uri imbere ya kamera tumukumbura. Niyo nari imbere niyo ndi inyuma yayo, iyo mukumbuye mpita muhamagara cyangwa nkamusura kureba utyo se. Ntako mba ndebye. Diane rero yifuje ko dukora ikiganiro gituje, ngo yiyamye agasaku kanjye. Sha, ugira urusaku mana, kandi ndumva nta mwuka mwinshi mfite. Ese byibuze nubwo wari urwaye, wabonye inkuru ziri ku mihanda muri iyi minsi? Zivuga kuki? Za ba Muyango, za ba buri kantu. Ah, hari ikintu Muyango yavuze. Ako harya ndacyibuka za ba neza. DJ Sonia, abantu barigata mu mipuri. Kose barabaroze. Yavuze ngo iki? Akantu Kirabyibagira. Muyango yavuze ngo abakobwa cyangwa abadamu bashaka kugusitara bakumva ni sawa, urumva nyine ni byiza, ariko nanone si byiza, urumva nyine. Mana, sinzi ukuntu nabisobanura rero. Gusubira mu nkuru bye byarananiye. Ubanza nzajya nzana nk'ahantu nabyanditse nkabisoma, wowe nimba ubyibuka neza. Ariko nyine Muyango afitemo akantu nyine ka depression nk'uko yabivuze nawe ubwe, sibyo? Ariko sha, reka mbabwire, abantu bagira imitima yihangana. Nyine umuntu arakuvuga ukihangana, akakucishwa aha ukihangana, ariko njyewe mana aha. Ese ubundi bakuvuze wabagira ute? Njyewe umvuze, sibyo? Ni abavuna. Nakuvuna si uwo mwanya ndawufite, izo mbaraga nafata isuka nkajya guhinga. Mvuga ariko ntunkoreho, nanjye nta ribi, sibyo? Kuko nimba ufite akazi ko kumvuga uragahemberwa, sibyo? Nimba ari akazi kagutunze se, ndagukura ku mugati nshingiye kuki mvuga? Uwo kuvuga ngo ushyigikiye abavuga? Nibavuge, bimutwaye iki se? Ubona hari icyo bimutwaye? Arabura gusa neza, ni mwiza uko yari ari niko ameze, ahubwo ubwiza bwariyongereye. Oya, ntabwo ariko byakomeza byakubura kugira icyo None bikugiraho. se hari imvura idahita? Ubu se uracyumva babe bakibisakuza? Ntabwo n'ubu biracyari imihanda, nuko hajemo agakuru gato ka buri kantu. Umva, nyine Muvandimwe ubwo ni uko. bateretse wagwani. Nyine ubwo ni uko, ariko se wabuze umuntu kuvuga? Mbabarira umbwire nawe. Burira bashyigikiye. Simbashyigikiye ngo mbabwire ngo bicare Ikibazo bavuge hariya umuntu. urumva umuntu Ariko ashobora kuvuga, diya, umuntu ashobora kuvuga akakuvuga nta kibazo rwose, ukisanzura. Ako hariya hari kuvuga ni inkuru, ni amatiku y'abantu nka batanu. Niyo mpamvu nta nshuti ngira tuzajya gutikurana, uranyumva neza? Ubwo uzaza mvuge azamvuge nyine yihitire, nta mwanya mfite wo gutikurana nawe. Wishyize mu mwanya wa Kimenyi, buriya waba umeze ute? Wakumva umeze ute bari kuvuga umugore wawe kuri? Birababaza. Ukavuga ngo umugore wawe akina porno. Birababaza, kandi ubaye utabimuziho nawe urapowesha nyine. Si imihanda ko naje gusanga yaranyereye? Ni ukuri pe. Ya bintu ntabwo biba bikaze ku ruhande rwawe? Ntabwo biba bikaze cyane, ariko nanone biba bikaze. Ngende kugira ngo wumve bakuvuze kuriya, cyangwa se umuntu agasohora Kuriya se. nka video yawe umupuri uri hanze. Uzi buriya ibintu byose tujya gukora tujya tubitekerezaho kabiri, sibyo? Niyo byagucika ukabikora, shamenya yuko endi biba umwaka umwe cyangwa ibiri bizajya hanze, sibyo? Ubwo nimba wenda mfite video yanjye nambaye ubusa, kandi nawe mbizi neza ko uyifite, sibyo? Ni ukuri ntabwo numva ko iyo video uzayibika igihe kinini. Isaha ku isaha nzagusitaraho uhita ushyira hariya, sibyo? Niyo mpamvu ngomba kwitoza kwakira ibizaba ibyo bintu byagiye hanze. Nkimara kumenya ko hari ikintu wowe washyira hanze cyanguje, ngomba no kwakira nyine ngomba kwakira kuzafata cya kintu ukuntu kiri, nkacyakira, nkatuza, nkabwira umutima wanjye ati: "Diane, tuza." Tuza, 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 tuza. Tuza, Diya. Tuza. Hari umuntu ufite video yawe wabuze? Ntawamenya, ubu nsigaye ngenda nigengesere n'abantu bazifite. Ni ukuri bamba bareba bazisibe, ni ukuri. Afite nk'akavideo kawe urimo kugira amubwira ati ahangaha. Mama yake na mama. Iyi nguni ucamo ugenda Nyine wenda gutya. wasanga ihari, simbizi, ariko ako si ubu yabivuye hewe? Kereka ari nk'umugabo wanjye wayishyize hanze. Gusa. Mana sha, sinzi, hari ibintu umuntu yisangamo nyine bitari bikwiye. Ariko ndahamya neza ko, Mana, Imana izandinde guhutaza umuntu tuziranye nyine, ko, Mana, umuntu agushakaho impamvu nta n'izihari. Ese ubwo urumva biba bivuye mu kumuhutaza cyangwa mu bushake bwawe? Aha. Biba bivuye no mu bushake bw'iwe, umuntu agatereka umupuri wawe hanze. Tayari. Naguvuga shawe ushishikaye. Iyi none se navuga gute? Okay, agatereka imyanya y'ibanga yawe hanze. Ayigize myinshi nyine, birababaza, birababaza. Iriya ni Birababaza. imyanya y'ibanga. Sha, birababaza. Ngewe, Mana, sinzi, baba banyiciye isoko kuko ndi ku isoko. Mwana we, abantu muri guhaha, abantu muri kureba ibiri ku isoko, Diane ari ku isoko. Ariko Diane, by the way, nanjye nari ngukumbuye. Kutampobeye, ntitwanahuye, ntunansuhuze. Iki nabonaga warakaye kandi. Sawa. Wari warakaye, Diane, wari warakaye pe. Iyo ndakaye se ntabwo nsuhuza? Yesu we, buriya rero hari ukuntu umuntu agenda gake gake kugira ngo adahutaza umuntu. OK, sawa, wakoze. Ubu naguhobera, ariko hariya aho nabonaga. Ntumpobere, byihorere, uze kunsuhuza mu kiganza. Urumva ukuntu uba ubivuze nka chéri wanjye abyumvise, aho ukuntu mba muvuga mwa bantu ngo umunsi namubonye nzamutereka hano imbere yanyu. Sogokuru mba mfite ino mikoro gutya, nzamubazanira. Mutereke hasi, mutereke hanze. Mubwire Tumubone. ati: "Shasi ari wamunshakiye ko nzaguha ya komisiyo." Ya, shimira abantu. Nshimira abantu? Abantu bakubaye hafi mu burwayi bwawe. Tukaba tumaze iminsi tutari kugaragara, abantu bongere batubone ko twagarutse. Oya, Ubu nibwo ndabashimiye, ndabashimiye cyane pe, ndabashimiye kandi ewana ndabakunda cyane cyane cyane. Ubu nibwo imiriro igiye kongera kugaruka, igiye kuza. Yego. Twongere Ndabizi. tugire ute? Baraza kuvuga ngo ntabwo nakoze nasetse, ntabwo uyu munsi nari nishimye, ariko nyine murabibona ko mfitemo utubaraga dukeya, ariko gusekaho nshobora guseka nkashwanyagurika hano ngewe imbere ya Twahuye kamera. nari nirutse. Eh? Twahuye nari nirutse, nanjye nabonaga ntazi. Yego pe, ariko ega ntabwo iminsi yose umuntu aba ameze neza. N'ubu ngubu nuko numvaga mbakumbuye, si ubu mwebwe mwaje mukanyereka ko munkumbuye namwe, sibyo? Muze twiganirire, ndashaka ko munambwira nyine ubutaha ikiganiro mushaka ko nzabakoreraho nyine, nzaganire kuki, kuko hari uwigeze kunsaba ngo nzamubwire story y'umuntu twakundanaga cyangwa dukundana, ariko uyu munsi numvaga ndi buyibabwire. Nuko dusoje rero, twari tuje kubabwira ko tutari tumeze neza, twagarutse, ibintu ubu bigiye gusubira mu murongo wabyo. Diana arababwira, aragira ati: "Mumbwire ikiganiro nshaka kujya mbaterekamo, ndashaka kujya mbaterekamo ibiganiro, mwe mumbwire ngo mushaka izihe inkuru ziri ku mihanda ko utazishoboye." Zo ku mihanda gute? Kuba najya hano nkavuga undi muntu? Oya nyine, nk'izi ngizi rega, buriya ntabwo uri kubivuga, uri kuvuga ibya Bazicare. trendinzi. No, bazambaza ibyanjye, ibyo kubwira undi muntu, ndajya kuvuga undi muntu cyangwa iby'indi mihanda, ibyanjye byo nabirangije.